Right, reka nongere mpishe ngo ikaze nizere kumeze neza nanone ngo waye ikaze nizere kuwamaze gukora subscribe niba utarayikora please make subscribe kugira ngo inkuru zitandukanye n'imbagezo zibagereho gatanu kuri gatanu hanyuma turacyari muri Miss Rwanda ibikomeje gutekerezwa cyane cyane ninde uzishyura imodoka uyu mwana w'umukobwa Miss Rwanda 2022 ninde uzamuhemba ninde uzagenda yishyura amadepense yose yagomba gukonsoma umwaka wose ese ko ministeri y'umuco na siporo yamaze kwaka irushanwa ikayivana mu nshingano zo kuyobora irushanwa Rwanda inspiration backup iyi Rwanda inspiration backup yaba izabijya inyuma ikabikurikiza cyo nicyo umuntu yakibaza icyakabiri ese Rwanda inspiration backup ni gisubizo cyo cya Miss Rwanda 2020 ko bayibatse mu gihe itari yajya kure itari yarangira bikiri mu maguru mashya umukobwa atarabona ibihembo iyo navyo wabyibaza Iyo navyo wabyibaza icyakabiri essay Miss Rwanda izongera kugira agaciro imaze gufatwa cyase kuyoborwa na Ministeri y'umuco na siporo kariyo ngo ibifite mu nshingano icyo nacyo wagitekerezaho cyane gusa ikiri kubazwa uyu munsi wa none mu gihe Prince Kid yaba atsinze cyangwa se akava muri gereza biraza kuba bigenda gute biraza kuba byifashe gute ko ubutuvugana haba hari nibindi byinshi kandi bitandukanye uyu Prince Kid yaba ngari bushyire mu kirego nyuma yo kuza kurekurwa ngo harimo ibyaha byinshi yagiye ashinjwa bidafite agaciro aha ni igihe rero hari buze kuba bigaragara yuko mu byukuri Prince Kid yaba yararenganye Prince Kid yaba mu byukuri atarigeze agira uruhare mu byaha yaregwaga ahubwo akaza gufata iya mbere akaza kuvugisha ndetse no gushyira mu mategeko abamujyanyemo ese araza gushyiramo ribu cyo nacyo umuntu yakibaza akifata gutya kuyitama gatete reka ndebe amaherezo y'ibi ngibi kuko bishobora kuza kuzamo urujijo rukomeye imodoka iratangwa nande nindiri butanga iyi modoka iraza kuba itangwa nande nkuko nagiye mbikubwira haruguru cyangwa se amafaranga n'ibindi azakonsa mu mwaka wose ni ministeri y'umuco na siporo iri buze kubyitaho ese Prince Kid kirego cye naramuka ayo ni amakuru mfite naramuka arekuwe ibyaha akurikiranyweho abigizweho umwe dore ko icyo gusambanya cyangwa se ihohoterwa cyamuvuye wasigara guhoza ku nkeke bamwe bati inkeke natwe baziduhozaho niba ari inkeke barafunga benshi hehe ngaye nguko cyane reka ngushimire wakoze kumeza ubane natwe kandi uduhe subscribe please ndakwinginze making a subscribe